처럼 나비처럼 완전 독재. 아바라 뜨빠 나비. 아바라 뜨빠 나비. 아바라 뜨빠 나비. 야만이 우라 야만이 Indo kumbuje nuko buceye byumwe ariko tugushimiye umuvandimwe ariwe murumuna wanje twibarutse natwe nk'abahuriga ba Rayon Sports n'abatari batandukanye twahuriye hano tuje gushyigikira umwana wa Wanyanza wamuhaye ukamuwi umwishimiye turaguhimbaje amen kubw'ibyo rero hano hantu ni wacu turisanga twahageze ntacyo twahabuze uko ari wowe wabiteguye mbere yuko twe tubimenya izina ryawe nirihabwe icyubahiro amen ukomeze ubane natwe twaba dutangira twaba dusoza mana yacu ukomeze utugirire neza uturinde umwanzi satani ushaka kuryoya utugirire neza ukomeze ubane natwe nituvana amahoro nk'uko twageze amahoro turashima izina ryawe kandi turagushimiye ko waduhawe umwana wacu umukobwa amina azaguhesha icyubahiro nk'uko natwe tukiguhesha nubwo tugera tugacumura ariko wanga icyaha ntabwo wanga umunyabyaha by'umwihariko w'umugisha mama we mubyabitaye icyubahiro mana tubisabye twize mu izina ryawe ryera Tupa, buri mwana ateguye izina ry'ibite ni umukobwa cyangwa abavandimwe bikaba bamaze gukanya mu mago karaba dushike bana kwa kuzi iyo abavandimwe turasanga ingamba simenshi umuntu uri inyuma yakambye abashyitsi bakaza n'umugeni akaza sikira halo hey Muchas gracias.
Ne, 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 ne,